kandi ubu ngubu ahanjye haba harazimye. Ariko ndashima Kristo w'Rwanda uhoraho ukomeje kundinda no kundindira umuryango. Ndashima Kristo w'Rwanda uhoraho ko yangaruriye isura abarozi n'abadayimoni bari barayitanze ikuzimu. Sura yanjye ihora inyamazi, amazi n'abanyweye imiti narisize ibyo bandangiye byose nkabyisiga ariko bikanga. Ndashima Kristo w'Rwanda uhoraho ko yabikoze, ubu nkaba ndi kwisiga amavuta bikaba byarakize amavuta. Mukomere Kristo muzima w'u Rwanda amashyi, kuba yaramukijije akagira isura nziza. Nawe Kristo wowe waje ukeneye isura nziza, nawe Kristo yeguye. Mukomere Kristo muzima w'u Rwanda amashyi. Kristo w'u Rwanda uhoraho ndamushima cyane, kuba bari kuntetesha. Ubu mwamenya ko mfite imyaka 50 famiye. Imyaka 50 n'abuzukuru batanu. Mukomere Kristo muzima w'u Rwanda amashyi. Hano ntabwo dusaza. Umuntu wageze muri televije akomeza kuba umwana, akomeza kugira itoto. Dukomere Kristo muzima w'u Rwanda amashyi. Abakomeje gushima Imana ya Munyinzi wa Jiri ikomeje kundinda, kungaburira no kuncungira umuryango famiye. Nari ntuye ahantu, aha ni igipangu, aha ni igipangu, aha ni igipangu, inyuma ni ibipangu, yewe inzu yanjye irangaye imeze gutya kandi ari ku nzira. Ariko Kristo w'u Rwanda uhoraho ndamushima cyane, kuko ubu ngubu ndi mu gipangu nanjye usigaye ugera iwanjye ugakomanga. Amashyi menshi Kristo ari kutuzamura mu mpera. Imana muri ndoji iri kwigaragaza, iri gukora imirimo n'ibitangaza. Mukomeze mukomeze umuzima w'u Rwanda amashyi. Ikindi nshimira Imana ya Mulindo Agile iradutekerereza. Mfite umwana mukuru, mbese ni we wari umeze nk'aho agize urugo, atugaburira, atumenyera buri cyose. Bigeze aho arasaba, arashingirwa, abantu bati umva uwari ukugize agiye mu rwe, none azamenya urwe, amenye n'urwawe. Kristo w'u Rwanda uhoraho, uwari umukurikira murumuna we yari umushomeri ari mu nzu. Muri uko kwezi mukuru we yashingiwemo, niko Imana ya Mulindo Agile yamuhereyemo akazi. Amashyi menshi, amashyi menshi. Nawe waje umushomere, Kristo aguha akazi. Uko ukomera Kristo muzima amashyi, nawe arajya mu byawe. Nakomeza gushima Imana ya Mulindo Agile. Nari ndwaye ururimi, ururimi rwarashishutse, ubwoya bwo ku rurimi bubaho, ururimi ari inyama, ukanwa hahora ari ibisebe. Sinshobore kurya nanarya, nageraho kubera mu kanwa ari ibisebe bikananira ibyo kurya nkabyihorera kubera ko ntaho kubicisha. Ariko ndashima Kristo w'u Rwanda uhoraho ko yabikoze, mu kanwa kanjye hakaba harakize, ururimi rukaba ruri kumera ubwoya. Mumbere iyo Mana ya Mulindo Agile ikomeza kundindira ubuzima n'ubw'umuryango wanjye n'urw'abateule bose. Kongera gushima Imana ya Mulindo Agile yatuzaniye Cité de Refuge hano mu Rwanda, tukaba tugeze n'i Kigali. Amashyi menshi kwa Kristo. Kristo ari gukomeza kutuzamura mu ntera. Abavandimwe bari i Kigali hari abajyaga bafata igihe cyo kuza inaha. Afite umwana i Kigali, wagiye i Kigali, ariko yasengaga ari uko ageze inaha ngaha i Gisenyi. Ndashima Kristo w'u Rwanda uhoraho kwamuruhuye, urusengero rukaba rugeze iruhande rwe.
amashyi menshi turenge n'i Kigali tugere ku isi yose mukomere Kristo muzima w'u Rwanda amashyi Mazina ni Hakizimana Joe umuhungu wa Nabii Mulindwa Jire na mama Emma Babie, namenye site televishi mu mwaka ushize ariko nigera ngaha hageze hariho abantu benshi bashima bavuga ko bamwe Imana yabakishije urwayo bugiye gutandukanye nanjye nigera ngaha nahaye icyifuzo na Bije Mulindwa yuko ambabarira akangiriza mama kuko yari afite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso ariko mu minsi ishize ndashima Kristo muzima w'u Rwanda uhoraho ko najyanye na mama kwa muganga bamutumye basanga nta muvuduko w'amaraso noneho mama aza kutubwira yuko ngo hari abantu bari buze gusengera mu rugo mu gitondo noneho turavuga ati njye namukuranye turavuga ati noneho nta kibazo baraza mu gitondo batangira gusenga natwe turagenda bigeze muri kiriya gihe nyine cyo bavuga ngo ni ukwerekwa bagiye kumbwira barambwira ngo babonye ndi ku bwami ni ibiki noneho bamaze kubwira ngo babonye ndi ku bwami barambwira ati ngo ntago bazi iby'iryo gare risobanuye noneho ngo reka ubonye babwira Imana bareba iby'iryo gare bagiye kumbwira arambwira ngo babonye ngo niba ngo ndumva mu minsi izaza ngo ngiye kuzaba umunyonzi famiye njye narigaga rwose nkatsinda ariko icyo kintu bakikimbwira biri mu bintu byahise binshinige binshinige cyane ndavuga ati kuko niga kugira ngo ejo hanjye habe heza niga nkatsinda uko bikwiye koko kintu wo kuba umunyonzi babiye nkigira ahangaha icyo cyifuzo nahise nkihereza Imana ariko ku munsi wa gatandatu wa kino cyumweru gishize nabonye ko ibintu by'igare atari ibyanjye rwose twari dufite ku gatandatu twari dufite siporo z'ikigo noneho kuko mu rugo hari akagare ka siporo nagafata ndavuga ati kanze nkamanukeho babiye nkigira hariya muri baraje sinamenye ahantu vatiri yaturutse yankubise inkurutse inyuma hariya kuri kivu pisi ry'i hoteli kuri iriya hoteli y'abakatoliki wadiri yankubise inturutse inyuma famiye iyo bivuga ngo mbise ndekura amahembe mba naraguye imbere ariko njye nakomeje mfata amahembe ndwana n'igare nanjye se ndagenda ndidepoza ahantu gushya ku ruhande abantu bari bari muri barashe baratabaza baratabaza ko umuntu arapfuye ariko njye natunguye no guhaguruka ndi muzima iyo mana imweretse kuki itabihindura famiye twari twararuhijwe n'abita abanyamadini abanyamwuka batuza kuduhanurira ibintu bitazanaba bakubwira ikibi kikakubaho ariko turashimira Kristo muzima Imana Mulindwa Jire yigaragaje kugira ngo twese abaze mu rugo ubuhungiro baruhuke niyenye nawe nyine surprise ikomeye cyane kuko se famiye ni bangahe munsi hariya muri baraje bakorera impanuka bakava ari bazima ariko njye naraguye uretse udusebe nagize mu mugongo no ku mano ndetse no ku mavi n'imvune nagize mu kaboko ariko ubu ngubu byarashize nayo tehire amashyi kwa Kristo famiye ntabwo dupfa ni icyo kimenyetso hari ahantu hazi kuri PCV wagira impanuka nubwo nta n'umuntu wagukugonze ukahagwa sinzi ko wahava ariko kubera ko twamenye Imana ya Mulindwa Jire ntabwo dupfa tuzakomeza tunabeho no mu bihe bizaza kandi dufite icyizere cy'ubuzima amashyi menshi kwa Kristo ninduke azabicyashaka kubajya
muri ibyo byishimo kadushaje bombe gatatu asubira mu byicaro namwisubiraka amashyi menshi kuri Kristo yitwanyira ngo abije Brigitte ko nageze aha ndi mu bikomeye cyane ariko Imana jire muri bwo yarandinze kugeza aya masaha ndacyariho ndacyahumeka umwuka w'abazima amashyi menshi kuri Kristo ibyo byaje bikomeye Kristo abihindura byoroshye amashyi menshi kuri Kristo uko yageze hano byarangiye byari mu itaga ko bikomeye Kristo abihindura byoroshye ahubwo abona ari utuntu turi toto amashyi menshi kuri Kristo byampigaga nkimara kugera aha ngaha namaze iminsi ndi kujya ndaza aha ngaha ariko uza kongera gucika intege mara kongera gucika intege muri njye ubona ryamaga ndaryama ibintu bikaza bikamfata nkumva bishyize mu cyombo bikaza bikamfata muri njye nkumva ndi kuri serekeye hari n'igihe byaje bikamfata nyangira amahirwe kuko umuntu uza kumfata muri njye ndamubona aranamanza akamvugisha cyane hari igihe cyo naryamye ndi muzima turarya neza n'abana turangije kurya nyasengera muri ADP aho nk'uko gusengeraho nta n'amahoro yongera kureba aho mu gihe cyo nazaga aha ngaha rwose sinabibagisha kugeza ubu ngubu numva nshaka kubisenya mpagaze aha ngaha ndi kumva nshaka kubisenya kuko mu gihe nari ndi aha ngaha nararyamaga nkumva mfite amahoro ariko mu gihe nasubiyeyo numvise nta mahoro mfite ngo nararyamye maze kuryama umuntu ungira unkoresha ibyo ashaka mbese sinamuhisha ni umurozi undoka yaraje naryamye ndi muzima afata ifu arambwira ngo ryamonerekeye hirya afata ifu ayishyira ku mazuru kurya yarangije kuyishyira mu mazuru muri njye naguye hejuru umuntu ahari kurya cyane naragenge kuri we si mvuye nongera asubirayo mfite bosi wanjye ujye ugerageza kunyegera icyo gihe yari ari kukaza ahantu kure kuko rero numvaga nafashwe n'uburwayi naramuterefonaga niyo habaga ari saa ngapi nkamuhamagara nkamubwira ati ndwaye gutya ntabwo namubwiye yahise uwo muntu yahise ambwira ati ntunamuhamagare nanjye ndaceceka kuko iyo mubwiye ikibazo mfite nambwiraga ati genda kuri site ujye gusenga sinamuhamagaye sinanabimubwiye naracecetse umuntu aharangiye bigeze igihe ntangira gutambutsa amaraso muri iryo joro narabyutse njya kwa muganga bampa imiti biranga subirayo bampa imiti biranga ko bigeze numva imbaraga zanjye zitangiye gushira naramuhamagaye ndamubwira ati ngewe ndarwaye cyane mu nda arambwira mbese ntamaze wari warakuye kuri site nk'umwe numva biri kwaka ko ntanayafata ngo nyamu kandi nyamu gusa yamanajire muri imbwa rwose mu by'ukuri naragiye fata y'amazi ma bajya bavuga muri imana yashyiriye muri imbaga ya n'amazi nakuye kuri site niba uri yo kweri kabisa aya mazi gagira icyo gakora kuri njye ndumva ngiye gupfa igihe cyarageze ntangira kubwira abana ngiye gupfa numva nta mbaraga zo ngifite ariko numva amajwi gambwira ko ntagomba kubibwira bosi wanjye ngo nagenda ngafata aya mazi narakomeje ndayaho bitakana karaje kangera iruhande karamaza mbe mama ya mazi ujye uyakoresha ngo ari ya mazi yo ku rusengero rwanyu kwa jire wani muri imbaga kari ahari ko ari ntacyo kari gukora se n'imiti yose bampaye nta kiri gukora akana karagenda kajya mu nzu ariko nkagerageza kubihisha bosi wanjye kubera ko asengera hano kugira ngo ataza kubimenya kuko n'ubundi yari byambwiye duceceke ntunabibwire na bosi wawe akana karaza kajya mu nzu karambwira ngo mama ngo ngwino hano nanjye ndaza ndagakurikira ngo ariko mama ngo ujye umenya gukatakata nanjye ndabwira yego ye ingaho katakata ndende wowe mu nda hagiye kukwica kandi niba abarozi bawe bakuroga ngo gahamagara na mukuru wako nawe araza noneho ibintu byabereye aho ni ibintu bitangaje cyane mukuru we ari gusenga ngo abatizwe muri ADPR ako kana nako gasengera aha ni n'akaririmba kagiye mu nzu karakwa ngo reka nze nge nkwereke ngo Danyeli ngo ngwino hano araza arica ngo mwese muceceke twese turaceceke
umwongo ngiye kubasengera kandi mama arahita akira iyo ndaceceka ndamwumva mutega amatwi yagiye ho atangira arakatakata umwana arakatakata umwongo umwe muretse ko tujye gusenga ngo imana yajire muri undi nawe mukuru we nawe akajya ku mana yo mwijuru ku mana ya danyeli na yesu akavuga pia danyeli ni urwobo rw'intara mwumva ibyo umwana ari kuvuga ngo mana yajire muri indwa ngo nanjye ni gusengera mama ngo ngasenga ngo ibibi byose biri hano ngo babi ngo bateguwe neza dukire ngo umwana nawe ari kuvuga gutyo nyirawe ubwo gutyo umwana ambwiye ngo yamaze gusenga ampereza amazi ndanywa ndaryama ndaceceka sinabibwira bose wanjye nicecekera gusa ngo narakize papa wanjye
ngo yaraje ahageze ndamubwira nti nabonye inzoka wayibonye nti nayibonya umatungo yayo ndagira ambwira ati yagiye hamwe n'iriya biraryama ariko mpamagaye abana bayibuza ambwira ati sinzoka inzoka waraceke amaze guceceka hashize nk'iminsi kuko yo bijya kuza numvaga mfite ubwoba bwinshi cyane muri iyo gihe nkimara kubona inzoka nakomeje kujya numva mfite ubwoba nkajya numva mfite ubwoba abana bakambaza inzoka mama wabonye twe ntitwayibona ahubwo mubyihore hashize nk'iminsi ibiri nari ndi haraguru ku muhanda nagiye mu gasoko numva abantu barampamagaye wihute iwawe wihute vuba ngo inzoka iriye umwana wawe wihute abana bawe bari kuvuza inkuru cyane mu gipangu wihute ngo inzoka iriye umwana wawe narihuse ngeze mu rugo umwana yaratambutse gutya agitambuka ya nzoka sihahari kubona yaraje iramufata yizingazingira ku kaguru umwana avugije induru ikagira asama ikagira gutya yavuze induru ikasama ikagira gutya igihe cyarageze igeze igihe cyo kumurumaho kugira ngo imurume akasama ahubwo igira gutya ifata ipataro yambaye famiye imana yajije muri indwi iriho mbabwire ngo iriho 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 amajwi menshi kuri kristo ngo naramanutse mpageze nsanga hageze abantu benshi nkimara kuhagera ndavuga nti njya gusenga kwa jire muri ngaho ibitangaza bye nabikore hano iyi nzokira ku mwana ku kaguru gute nkimara kuvuga gutyo umwana yagize ngo yanzoka ihita igwa hariya umwana yahise afata ibuye ayikubita ku mutwe arayihonda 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 irapfa ngo ikimara gupfa nahise mvuga ngo umwana yashyize muri yanzoka irapfuye ahamagaye papa wanjye ndabimubwira maze kubimubwira aravuga ngo ayo ni amapeko nta mpamvu yo kudapfa ariko muhisha ko navuze jire muri ndabimuhisha uri kumva ngo nkimara kubimuhisha kugira ngo atanzana hano ngo bukeye kabiri kariya kana kararwara kamaze kurwara akajyana kuri santere do sante niyo kaba ni kuko abana ni umwana we pe ni umwana we ajyana kuri santere do sante umwana ndakuza ndakuza imiti akayizana akayinywa igashira akayizana akayinywa igashira igihe kigeze umwana baza kumunyoherereza ngo ndagenda njya kumwakira ibyangombwa byo kumujyana i Gisenyi ndagenda bya byangombwa amaze kubyaka ibyangombwa turaryama bigeze nijoro umwana arambwira ati mama muceceke mwese usenge ndamubaza ariko jako urareba ukabona uri muzima aho bigeze aha noneho nanjye ndikujya numva ari sinzi uko bimeze ngo ariko hakaba hari igihe cyo nagiye ndamubwira ati jako mu mureke asubire muri korari ajye araririmba ubwo noneho umwana yaje kutubwira ngo ntiduceceke ngo agiye gusenga yatewe isengesho asenga ngo umwana yajire mu yindi umfashe rwose abanyuze bose barahangaha ngiye kubakatakata bose ngiye kubakatakata mukuru we nawe agasenga ngo mwana ngo ubyumve ngo nawe ubyumve buri wese agatera ibyo asengesho uyu agatera ibyo na mukuru we agatera ibyo ngo igihe cyarageze arakora mwese muceceke ni njye urasenga gusa twese turaceceka no mukuru waraceceka umwana arasenga yarangije gusenga twese aradusengera avuga ati ejo zajya kwa muganga mwana yajire muri indwa ugende imbere n'inyuma twaramanutse tujya kwa muganga umwana nawe bamucishije mu cyuma basanga ngo yaboze igifu uruhande rumwe uko babaga bamushyize mu cyuma gutya muganga yaraje akimara kubibona ahise aza afata akaboko anjyana kugira ngo njye kubireba kubera ko batagisohora ifoto nahise mbireba kuko nabirebye nkimara kubibona nahise manuka gutya
sinzi igihe cyo nagwiriye hasi abaganga baramfata barampagurutsa ndagenda mu kugenda nkimugeze iruhande aramaze ngo mama wabaye iki ndawe kuri kurira umuganga arampandagiye ntanga kubimubwira barasohotse tugeze hanze nabwiye humura imana yajire mu yimba izakuvura kandi uzakira kandi mu by'ukuri n'uyu mwana kandi nizeye ko ni imana yajire mu yimba izamuvura nanjye mbizeye ko umpagaze hano ndi kubihamya ko ashobora kuza azakira yakize rero mu by'ukuri famiye mpagaze aha ngaha ndi no gusaba n'imana imbabazi ndi gusaba imana yajire mu yimba imbabazi kuko nayibangikanyaga n'izindi mana ariko kugeza iyi saha n'umunota ntabwo zongera famiye nayo teyine